Kristo itorero ryera itorero ry'abana b'Imana icyubahiro kibi cy'Imana Yesu ashimwe munyemerere duce bugufi dusenga Imana kandi tumara gusenga badushyireho indirimbo ngufi turirimbe dukomeze gahunda yacu Mwami turagushimye icyubahiro kibi cyawe tugushimiye ko wabanye natwe ukaturinda kandi ku bwawe gusa niho twakiriye umugisha wo kubona uyu munsi w'amateka uyu munsi w'ibyishimo umunsi w'umunezero mu miryango yacu ubwaba bagiye guhabwa batisimu izina ryawe niryubahwe izina ryawe niryubahwe izina ryawe niryubahwe tuguhaye ikaze muri aya materaniro yacu kugira ngo abari buze kuba umukozi n'umutambyi mukuru abandi twese tukubere ibikoresho uyu mugisha wabene data bagiye guhabwa batisimu umugisha w'agakiza umugisha w'umunezero n'amahoro tubonera mu mwami wacu Yesu Kristo mu mitima yaba no mu miryango yabo ubane natwe kubw'aya materaniro tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umukiza wacu amen kudutangirira gahunda tumajije gusukanya no kumenyana haleluya haleluya turamara kwakirana usoma ijambo ry'Imana niturangiza mukuru adufashe gahunda umwe umwanya akomereze murakoze iduhaye umugisha wo kugira ngo duteranire hamwe muri ubu buryo kandi imiryango n'abitorero twese duhure kugira ngo dufatanye gusengera Tariana na Jean Pierre uyu munsi barabizera bashya ariko kandi uyu munsi baraza kuba abakristo turashimira Imana ibaduhaye kandi turashimira ibihe byo kwitegura uyu munsi twagiranye nabo twabonye ababyeyi bafite kwizera batuzanira abana kugira ngo babatizwe twabonye kandi umubyeyi mukuru umaze igihe kandi wumva urugendo rwa hano mu isi akwiriye kurukomeza ari umwizera turashima Imana ku bwabo turashimira igitekerezo turashimira umwete n'umuhati bagize kugira ngo baze guhabwa batisimu baze kwakira umwami wacu Yesu Kristo umukiza ubugingo umukiza umwami w'ubugingo mu mitima yabo dushimiye rero Imana iduhaye ibyo byose
kandi bene data mbere yuko tujya mu gice cy'umubatizo reka tubanze dusangire ijambo ry'Imana nk'uko babitubwiye mu gitabo cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo rwanditswe na Luka na Matayo igice cya gatatu hari amagambo tubona ya Yohana umubatiza Yohana uyu nguyu yari integuza Yesu Kristo yari yaravuzweho n'umuhanuzi Yesaya kandi ubwo igihe cya Yesu kendaga gusohora ngo abisi bakubwirwe abisi bamumenyeshwe abisi bamubone abisi bamuhamirizwe nibwo Yesu yajyanywe n'imbaraga z'Umwuka Wera kuza Yorodani asanga Yohana umubatiza ariho arabatiza maze igihe atarakabatije nibwo Yohana yateruye amagambo mu gice cya gatatu aravuga ngo ku murongo wa karindwi aravuga ngo abonye abasadukayi benshi bazanywe no kubatizwa arababaza ati mwabana b'inshiramwe ninde wababuriye ngo uhunge umujinya uzatera nuko mwere imbuto zikwiriye abihariye ntimukibwire muti dufite Aburahamu niwe sekuruza ndababwira yuko Imana ibasha guhindura Aburahamu ibasha guhindurira Aburahamu abana muri aya mabuye akomeza ababwira n'andi magambo menshi yo kubahamiriza ahangaha niho dukura impamvu yo kubatizwa kwacu nk'abakristo mu itorero ry'abangirikani iyo umuntu agiye kubatizwa agira abishingizi iyo ari umukobwa agira ababyeyi bo ku mubiri akagira n'ababyeyi mu by'abatisimu cyangwa mu byo kubatizwa bagizwe n'umugabo umwe n'abagore babiri kandi yari umuhungu agira ababyeyi bo ku mubiri akagira n'abagabo babiri n'umubyeyi umwe w'umudamu abo bantu baza kuganira b'ababyeyi bo ku mubiri uburere bwubatizwa bijyanye no kugorora ingeso ze no kugorora imico ye no kugorora indangagaciro ze kugira ngo abe umuntu wuzuye muri Yesu Kristo nizo ndahiro abo babyeyi n'abishingizi baraza kuba dufatanya kurahira hamwe n'ugiye kubatizwa we ubwe cyangwa bakamurahirira bwo kumwizerera bene data ndashaka kugira ngo mu magambo make nshingiye kuri ya magambo Yohana yavuze twibuke yuko kubatizwa kugira umumaro ari ukubatizwa ko kwihana ibyaha kubatizwa kugira umumaro ni ukubatizwa ko gukuraho ibyaha ni ukubatizwa ko kwemera ibyaha byacu tukabikizwa tugahinduka turashimira umubyeyi Vitaliana kubwo kwemera guhinduka mu minsi ye y'ubuzima amaze hano ku isi akumva adakwiye gukomeza kugenda nk'impumyi ahubwo akayoboka umwami Yesu akamwakira kugira ngo umubere umukiza mu bugingo kandi turashimira Imana bwa Jean Pierre by'umwihariko kubw'ababyeyi be bamwizerera kandi kubw'umumaro munini babona bwo kwizera Yesu Kristo bakumva n'umwana wabo akwiriye kuzanwa kuri Yesu Kristo kugira ngo ahinduke bavandimwe mu gitabo cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Luka mu gice cya gatatu ku murongo icumi hari amagambo avuga ibya Yesu Kristo yakira abana batoye aya magambo atwibutsa cyangwa tubwira inkuru y'igihe ababyeyi bagize ubushake bwo kuzanira abana babo umwami Yesu maze ngo mu gihe mu gice cya cumi mu gitabo cya Mariko umurongo wa cumi n'itatu umudugu ugenda navuze atari byo igice cya cumi ku murongo wa cumi na gatatu hatubwira inkuru y'abigishwa ba Yesu Kristo bakirana nawe
Yes, ashaka ababyeyi bareka bazana abana ngo abasegere abaheshe umugisha ariko abigishwa bakanga. Abigishwa bari barakuriye mu mico, mu muco wababwiraga yuko abana batoya n'abagore badakwiriye kugira ijambo ku mwami cyangwa badakwiriye kugira ijambo mu iteraniro. Ibyo nibyo byatumaga abigishwa ba Yesu bakumira abana n'ababyeyi ngo bigireyo. Ariko Yesu kuko yari azanye amavugurura yo kugira ngo umuntu wese yemererwe kujya mu ijuru, yemererwe guhabwa urwandiko rw'ijuru, guhabwa urufunguzo rw'ijuru, Yesu abwira abigishwa be ngo mureke abana bato bansange ntimubabuze, kuko abameze batyo ubwami bw'Imana ari ubwabo. Haleluya. Turashimira rero kuko ababyeyi bashize irungu bemeye yuko nawe yaza akaba umwana wa Kristo, nawe yaza akaba umwe mu bagize itorero rya Kristo. Ahubwo ababatirisha amazi y'umwuka wera bishe ibikorwa bya Kristo kera kandi bayibuke ingingo z'agatima. Nuko reka dusenge. Imana ishobora kwisohoraho kubw'imbabazi zawe nyinshi, tera wishe umwana w'urugo rw'ubuke urabona ko urangirishwa n'amazi. Ese umuntu yabasha kutujyana ku isi yakongera agasubira mu byanya yabyaye? Yesu aramusubiza ati nukuri nukuri ndakubwira yuko utajyanwe n'amazi y'umwuka utabasha kwinjira mu bwami bw'Imana. Ikijyanwa n'umubiri nacyo ni umuntu, ikijyanwa n'umwuka nacyo ni umuntu. Bitangaza nuko nkubwiye yuko ntibakwiriye kujyanwa ku isi kugira ngo uba ushaka kuguha kwawe. Ariko turagushimira duciye bugufi twebwe kudamagara kumenya umuntu bwawe bakwizeye. None turagusaba, turagusenga twongere nko kumenya iminsi yose, tukomeze kukwizera iminsi yose kandi abo bantu warokoka wawe kugira ngo bagaruka kabiri kandi babe abarabona kutazashira. Tubisabye mu izina Yesu Kristo umwami wacu. Kugumana nawe kandi tegekana nawe
Itali yana ni iki none yo yikaba ya ubu nakoze cyane ngo mwe ko amusore se nakoze cyane kubaza kubashimira no mwaje kwifatanya natwe amateraniro yacu batize byose bijanga kandi turi kubamenyesha ko dufite iteraniro ryo gushingira abageni mu kanya rero ushaka kugumana natwe tukomeza tugahimbaza Imana tukomeza tugasenga n'abageni bagiye kuza tukaza gufatanya kubasenga tugushimiye ko wabanye natwe kuri uyu munsi tugushimiye byose wadukoreye ngo tubone amahoro tugire umutekano tugire ubuzima kandi dushobore gusohoza imigambi yacu no gushyira mu bikorwa gahunda twari dufite kuri uyu munsi icyubahiro kibi cyane turagushimira bwa Vitaliana turagushimira bwa Shizirungu turagushimira ku bw'imirimo yose wakoze ku buzima bwabo kandi uyu munsi bakaba bigijwe mu itorero rya Kristo icyubahiro kibi cyane ukomeje kugutura ubugingo bwabo buburirwe nawe kandi ingingo zabo ubuzima bwabo bumwe n'Imana kuko kwiza kw'Imana kubane nawe maze nyakubahwa w'Imana ubwo dushoje iki gice cy'amateraniro yacu y'ubatizo turagusabye kugira ngo amahoro utange aruta ko umuntu wese yakwibwira muri twe amahoro y'Imana ari n'imitima yanyu n'ubwenge bwawe no kuyimenya Imana ishobora byose kandi ko Yesu Kristo ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu kandi umucyo w'Imana Data wa twese Imana Umwana Yesu Kristo Imana Umwuka Wera abe muri mwe ntakabaveho uhere none ukageza iteka ryose Ora
tukageza hano twabaye karibu tugeza n'umugisha mukanya wo kwakira abakozi b'Imana harimo pasteri mwarimu na mucyara we bakiryoheje bakamanza bakanadusuhuza Yes, I'm sorry. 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 Adufashe kugiza izindi gahunda ariko ibyakumvikana neza nuko yahera agasengera ibyo kurya n'ibyo kunywa agasabira n'umugisha abantu twese twicaye hano ubundi bindi turaho kwigiza mu kanya twabibabwira murakoze w'abantu bakuru n'abana kandi iyo iwacu umuntu yabatijwe agira ababyeyi bo ku mubiri akagira n'ababyeyi babatisimu ababyeyi babatisimu ni abakristo b'inyangamugayo kandi babarwanashyaka baba baje kunganira ababyeyi b'umwana kugira ngo bazakomeze kumuyobora mu nzira nziza ya gikristo mu nzira nziza yo kuba Imana iyo umwana yabatijwe cyangwa iyo wabatijwe ari umuhungu agira ababyeyi babiri b'abagabo n'umudamu umwe kandi yari umukobwa agira ababyeyi babiri b'abadamu n'umugabo umwe uko nguko ibintu byacu byubatse niyo mpamvu mwagiye mubona agenda yerekana ababyeyi bo ku mubiri akerekana n'ababyeyi
mu ruhande rw'inzira ya Gikristo. Turashimira Jean Pierre na Charlotte kubw'urugero rwiza baduhaye nk'abakristo mu bijyanye no kwegurira umwana inzira ya Yesu. Burya ku mubyeyi uwo ari we wese ni ibisanzwe. Iyo umubyeyi akunda kubana, atoza ababyeyi kubana. Iyo umubyeyi akunda gutanga, atoza abana kubana. Iyo umubyeyi ari umunyabugugu, atoza abana kuba umunyabugugu. Jean Pierre, turagira ngo tugushimire mu izina ry'itorero ubw'urugero rwiza mwatanze hano ku musozi ubwo kubona Imana ibahaye umwana, kandi namwe nk'abakristo tukifuriza umwana kugira ngo nawe akiri muto atore inzira ya Kristo. Ayo ni amagambo ubwo twajyanye ku rusengero twigeze kuvugaho ko igihe Yesu yari mu ivugabutumwa mu mujyi wa Yerusalemu, kubera ibyiza yari gukorera abantu, umwihariko abantu bakuru, hari ababyeyi bashimye icyo gikorwa, bashima iyo mirimo myiza yari gukora yo gukiza indwara, yo kugaburira abashonje, yo kubwiriza abantu ubutumwa bwiza. Barangije baravuga batari ku uyu muntu uri gusengera abarwayi bagakira, atajya gusengera abashize mu mwuka bakongera bakaba bazima, kuki tutamuha abana bacu ngo abasengere? Ababyeyi batora icyo gikorwa cyiza bajya kuzana abana ngo abasengere, ariko ngo bakibazana ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo abigishwa ba Yesu ntabwo babishimye, kubera ko bari barakuriye mu muco uko abana badakwiriye kwegera aho abakuru bari, bashaka kugira ngo bahere muri uwo muco baheze abana. Ariko ngo Yesu abimenye ko ababyeyi n'abana bari guhezwa aho ari, ahamagara abigishwa barabacyaha, arababwira ngo nimuveho musigeho mureke abana bato bansange, kuko abameze nk'abana bato, abemera Imana nk'abana bato, abemera Imana badahagaza, abakurikira Imana batarwana, bakayumvira mu byose kuko abana bato bumvira ababyeyi, ubwami bw'Imana ni ubwabo. Jean Pierre, rero turagushimira kuko inzira nziza ya Kristo watoye wakomeje kuyigaragaza, ukomeje kuyishimangira, uyitoza n'abana bato, by'umwihariko Shizirungu Jean Pierre wabatijwe uyu munsi. Bene data, nagifashe uwo mwanya kugira ngo nse naho nsangize abatagize umugisha wo kugera ku rusengero ibyo twabayemo turi hari. Umwana rero uko nari maze kubivuga yabatijwe Shizirungu Jean Pierre. Ntekereza ko kwa Charlotte ubwo ni umuhanuzi, irungu rishire mu izina rya Yesu. Haleluya. Nyakubahwa Jean Pierre, urebye aho tugereye aha, aho twataramiye, aho twakomeje kuba muri ubu bukwe bwiza, twakomeje gushima kandi turakomeza kugushima. Ariko uko ubibona uku nguku, hari umubyeyi mukuru wifuza kugira ngo agire icyo aganiriza abantu bari hano mu yandi magambo. Niwe twahari uyu munsi, niwe nashize irungu uyu munsi mu wawe, wanyemerera dukomeze kwizimba mu magambo abo banyine ijambo tukarimushyikiriza bakarigumana ko barisanga. Murakoze. Harakoze cyane. Mwibuka bivuze harabaduhurije hano, mwitwa Ikaze na Karibu, nuko bagakomeza.